Uriya muvandimwe uri capable kumurinda gukora ishyano, nubwo bwose ari toxique, nubwo bwose akwangiriza business zawe, nubwo bwose atakumva, nubwo bwose ushobora kongeraho ibyo ushaka byose. Ashobora kuba afite ikibazo yifuje umuntu utuje yakibwira. Urimagina nk'umwana w'umukobwa muganga yenda yabwiye ko atazigera abyara afite nk'imyaka 15. Urumva ako gahinda agendana? Ushobora kumubona ari ikizungerezi, ushobora kumubona ari umuhanga mu ishuri, ushobora kumubona ashoboye business, ariko ahorana agahinda. Kugira ikintu nk'icyo akikubwire ni uko uba disponible. Nk'umwana w'umusore nawe wenda se bamubwiye ko ari ingumba, cyangwa se tout simplement n'akamashini ke ntikabaduka, nyamara ubona ari bogose. Ntabwo ibyo bintu ashobora kuza ngo abibwire n'importe qui. Akeneye kuba disponible. Niba utifuza kuzababazwa n'uwawe, ndakwinginze ngo shaka igihe, ishakemo igihe, kandi uragifite. Hari bimwe na bimwe bidafite umumaro wareka ukabona igihe cy'uwo nguwo, kandi nzi neza ko abaye muzima wowe n'umuryango mwese mwabyungukiramo.